vision kuyigeraho biravuna usetting a goal ya mbere ukayigeraho ugasetting a goal ya kabiri ukayigeraho bigasaba no kwitanga muri iyo goal niya gatatu hari nigiye bisaba noneho ushyiraho niya kane niya gatanu mpaka kugeza kuri vision yawe ariko birashoboka ko wasettinga na goal ntuyigereho kwenye kubahi kaze muri studio za Shiro TV uyu munsi tukaba tugarutse kuri chapitre ya kane muri studio ndi Charlotte Kanyange nkaba ntari nje nyine ndi kumwe na Bosco umeze gute urumva ushima imana cyane nkuko mwabibonye rero tugarutse kuri cya gitabo kuri chapitre yacyo igitabo kitwa ngo think like a billionaire become a billionaire uyu munsi chapitre ya kane iravuga ngo vision wowe uyumva ute ese Bosco uyumva vision intumbero naho ushaka kuzagera ariko aho hantu hagatuma haguha umurongo w'ubuzima Scott Anderson we yaravuze ngo vision igufasha kumenya niki nkeneye nkikeneye mu gihe kingana iki nkikeneye ryari ese ndabura iki kugira ngo nuzuze byose nkeneye yego ndabura iki kugira ngo nuzuze byose nkeneye wenda turasoma muri Bible reka dusomere muri Bible imigani ibice 29 umurongo wa 18 imigani 29 iyi version Scott Anderson yayishyize mu gitabo cye kugira ngo yibutse abakristo bimwe mu byo Bibiliya yagiye ivuga ku byerekeye kugira intumbero mu buzima imigani 29 igice cya 18 haravuga ngo aho guhishurirwa kutari abantu bigira ibyigenge ariko ukomeza amategeko abahirwa yes aho guhishurirwa kutari abantu bigira ibyigenge ni ukuvuga ngo iyo umaze kugira vision ubuhishuriwe inzira y'ubuzima gahazaza bisobanuye ko ugira control ugira kwikontrola muri wowe ugira discipline bega umurongo w'ubuzima bwawe ubufite ikindi yaravuze ngo iyo ufite vision bigufasha kugira ni nka guidance cyangwa se nkuko wari ubivuze ngo kumenya boundaries cyangwa se imbago zawe bigufasha kuvuga ngo njye ubwanjye ndaza kwikontrolera muri buno buryo ariyo self control wenda urugero niba mvuga ngo mu myaka itatu ndashaka kuzaba wenda urugero reka dufate kuri bano ba mama bacuruza agataro bacuruza buno bucuruzi bwo ku muhanda niko navuga bamwe abenshi muri bo bavuga ngo nkore cyane ejo wenda nzabone ikibanza mu isoko nkore cyane ejo nzabe mfite ubucuruzi bwagutse nkore cyane bari aba mama ndabakunda cyane kuko babigomwe kandi bakoresha imbaraga nyinshi zimwe mu ntumbero baba bafite baba bavuga ngo mu gihe runaka tuzave ku muhanda tube twica ahantu runaka eda mu isoko cyangwa se muri botique cyangwa se ahandi hantu hose amufasha gutuza agacuruza yego nitana ariko agatuza iyo ni imwe muri vision kandi imuha self control imuha kwikontrola akavuga ati nditwara gutya kugira ngo nzabigeraho ako tekereza umuntu uza akakubwira ngo ntize ibihumbi bitanu akajya gucuruza bisanzwe ahubwo ngo nimugoroba ndibuze kwakugurira akakugarura wenda kunguka igihumbi akakugarura bitanu byawe akakubwira akakwinginga ngo mbabare wongere ntize ibyo bihumbi bitanu nimba mu gihugu cyacu wenda cyangwa se no mu bindi bihugu abo bantu babaho ugasanga ari umuntu ufata amafaranga y'undi muntu makenya yandi twita kuba twebwe ari makenya akayakoresha ku bw'intumbero afite avuga ati ndibuze kurarira ndashaka kuzagera nanjye nkacuzamo iriya soko iyo ntego yonyine gusa so iyo vision y'amafaranga yafitiye ikintu cyangwa ngo ashaka kuyakoresha ntago yapfa kuyangiza kubera icyo ngicyo nyine yifuza kugeraho aho ravuga ngo ndaza kuyarinda ndaza kugerageza uko nshoboye akoresha uburyo bwose ashoboye ntiyakwicisha inzara impamvu nkunze kuvuga nk'ubuzima bwo mu Rwanda akenshi usanga nka Afurika ubwo buzima tubuhuriyeho cyane wenda twirengagize kuri bari abantu baba miliyoneri niko navuga ariko dutekereze kuri bano bakiri mu nzira yo kuba abamiliyoneri cyangwa se bafite imitekerereze yo kuba bazaba abamiliyoneri bivuze ngo bakora cyane kugira ngo bazagere hahandi usanga bagerageza uko bashoboye bakarinda ibyo bafite Scott Anderson we yaravuze ati nkiri umwana hari niyo video game dukino twabana dushyashya ni utu video game twazaga buri byumweru bibiri
kugenda imfite nagize intumbero twayiguraga amadorari 30 ndagenda negera papa wanjye ndamubwira nti papa wanguriye niyo video game arambwira ati oya amafaranga mfite ariko amadorari 30 azagufasha tangira ya saving uyabike pakugize ayo amadorari 30 ugenda ugwe video game yagomba gusohoka mu byumwa bibiri aravuga ati ngewe nabona nasaguraga amafaranga amadorari 2 ku cyumweru niyo nasaguraga ubwo nokuvuga ngo ubwo nokuvuga ku mafaranga baye babaga bamuhaye ajye ku ishuri agasagura amadorari ari gutumbira kuzagira amadorari 30 ntago yo byoroshye intumbero nyine isaba gusettinga goals zitandukanye uyu munsi nka settinga goals imwe nkajyaho nka settinga indi nkagiraho nka settinga noneho ubwo yarabaraga akavuga ati ni amadorari 4 mu byumweru bibiri asaba amadorari 30 ati ni amadorari 4 mu byumweru bibiri ubwo yaratekereje abona ntahandi hantu yakora amafaranga akuyibuka ko papa we amuha amafaranga yo kurya amadorari 2 ku munsi yo kurya arakubwiye ati ngewe nari umwana yarafite imyaka 9 ati nari umwana afite imyaka 9 nari mutonya nakunda kurya nk'abandi bana bose ni nayo umwana imyaka yiwe yo kurya n'ubundi biba ari bisanzwe atari kunatekereje mbona kujya nzagira video game yanjye ariko ngiye kwigomwa kuzanjye kurya y'amadorari bipapa yamaga nkemeye nkaza nta nkarira rimwe ntashye yarabitangiye rero akazarya ryaru kwageze mu rugo ubwo none wakubaye ku nyene biga kuva ku wa mbere kujya ku wa gatanu ubwo ni iminsi 10 abona ari amadorari 20 wakongera kuri ya yanda ne yarasanzwe asagura amadorari 28 abona ubwo urumva hari setting goal hari goal yambi yashyizeho kugira ngo agere ku ya vision yo kugura video game kandi ibyo byose bikoreraga kugira ngo azagure video game kuko ayikunda gusa arakubwira ati niyo yari vision yanjye yego a setting goal ya mbere urumva twadudarari tubiri buri cyumweru yari umwana ye no kuturya utubombo n'utundi setting goal ya kabiri ni ukwemera kwigomwa kurya sasita kurya kandi nzarira ryana especially kubana buriya bibaye byiza yarya cyane uko ashoboye ariko umwana uri muri iriya myaka ufata umwanzuro wo kuvuga ngo reka nigomwe ibiryo ni igitangaza gikomeye so ntago yero yagoro yakabiye nubwo yamubabazaga nubwo yabwiriwe yarangije abonye amadorari 30 yabibonye cyo arabwira se ati papa wampa akazi nkazangukorera nyine muri jardin ntashye mvuye kwiga bisomaneye ko hari je wigomwe ariko ntugire kuri vision vision ni ikintu kigari ni ahantu hagara ubu ugomba kuzagera bisaba gusettinga goals nyinshi ugaca muri byinshi bigusaba no kwigoma so akana se yarakemere akabwira ko azagahemba amadorari 6 yes ubwo akaba amadorari 6 azakorera muri jardin agasanga kuri 24 arafite yes bikabageze 30 ego arakubwira ati icyo gihe papa nyine ariko mpamya kuri umubyeyi siko papa wa Scott nyafite impamba kuko hari ukwigisha umwana ubuzima ne imba ikindi cyose ashaka ese bakibona gute ushobora no kubimwereka ukareba n'ubwenge bwe ukareba n'uko atekereza ugatangira kumwigisha nyine imibereho so yaguze ni video game ako nta gucema ijambo birashoboka ko wasanga na papa wa Scott Anderson nawe yarafite imyumvire nk'iy'ababiliyoneri gutekereza kure ku buryo ashaka gutraininga umwana we kugira mu mutwe hagutse cyangwa se gutekereza kure cyangwa se gukora cyane hakiri kare kugira ngo uzagere ku kintu cyagutse ya utekereje neza ufata umwana we uri ku ishuri utari kurya kugira ngo azagura kanashaka n'ubwenge sinzi ababyeyi wenda batangiye gutekereza uburyo umwana we nubwo agusaba icyo ari cyo cyose ashaka kandi akaba n'inshingano zo kukimuha ariko hari n'uburyo wacishamo kugira ngo umwereke ko ibyo bintu koko afite kubirwanirira akiri umwana ato ari ukuvuga ngo ibintu byose abibona for free abone ko birashoboka ko yabikorera nawe birashoboka ko yashyiramo akabaraga kiwe kugira ngo azabigereho rero ikintu natwe twiga muri iyi nkuru y'uyu Scott Anderson vision kuyigeraho biravuna usettinga goal ya mbere ukayigeraho ugasettinga goal ya kabiri ukayigeraho bigasaba no kwitanga muri iyo goal niya gatatu hari n'igihe bisaba noneho gushyiraho niya kane niya gatanu mpaka ugeze kuri vision yawe ariko birashoboka ko wasettinga na goal ntuyigereho umva yati ubwo mwana ntabwo ari kuyigeraho wenda ukayisettinga ukigomwa ugakora igishoboka cyose ariko ntuyigereho
birashoboka ugakora igishoboka cyose ariko ntuyegere ku mukristo se no ku muntu wese muri rusange abakristo n'abandi muri rusange apfa kuba yizera imana birashoboka ko navuga ngo setinze goal nkayikorera nkisakrifiya cyangwa se nkigomwa ibintu bimwe na bimwe sinyigereho cyangwa iyo wigomwa automatically ubigera moya mu buzima busanzwe birashoboka kubera ko twakemera ibi bintu bibiri ushobora kuba ufite wenda goals nzagira ubwanda ugatangira urumuhinzi n'umuhinzi mworoze ugatangira kuzaya ucuzo ugahinga imirima ukagira ibihumbi ukeza toni ukazagira ku itoni ariko noneho akazabaho season changing cyangwa ibihe bigahinduka ukagwa mu gihomo nawe utateguye ibyo ngibyo ntago biguca kugira aho ubashaka kugera kuko hari ikintu nawe kiza ukabona nta ruhare wabigizemo so iyo nta ruhare wabigizemo ntukirenganye hari ibintu ubundi butagomba kwirenganya ahubwo ugakomeza ntago nzareka iki ugakomeza ukabirwanirira ugakomeza ukongeramo akabaraga nubwo biba bigoye nubwo wenda waba ubona bigiye guhomba cyangwa se bigiye gufeyiringa ariko ugakomeza ugashyiramo akabaraga kuko ni intego yawe n'intumbero yawe uko biri kose ugomba kuzabigeraho uko biri kose nubigeraho ukabigeraho neza niwo munezero uko biri kose ugomba kubikorera kandi nzi ko finally abenshi babigeraho abenshi babigeraho natwe tuzabigeraho rero vision buriya igena ni uko vision yawe ingana nibizava muri vision niko biba bingana urugero yatanze urugero rw'umugabo Tiger Woods ati akurira amamiliyoni n'amamiliyoni ariko numvise abantu bamwe bavuga ngo ngiye ngize amafaranga nka ya Tiger Woods nareka gukina rwose yes iyo agenda nkirira ubuzima amafaranga ni menshi y'amafaranga yaragwiriye nagezeyo ariko iyo ni imyumvire Febosco we yaravuze ngo ntago babizi ko Tiger Woods hari ikintu kimurimiwe muri indani kimurimo indani kimusunikira kugira kuri vision nahagarika bivuze ngo akora cyane uko ashobojwe kose kubera ko ikirenze kuba ari we afite umuryango uzamukomokaho afite abazakomoka kubiwe nuko ngo ahora akora cyane bivuze ngo bari abantu batekereza ngo afite amafaranga ya Tiger Woods hari ikintu baba birengagije ya Scott we yaravuze ngo niyo mpamvu batameze nka Tiger Woods kuko Tiger Woods yaravuze ngo hari driving force ari ikintu kimusunikira kugera ku bintu ashaka kugeraho icyo kintu rero nta kintu ni vision ni intumbero afite naho abona abandi batabasha kubona ya nizera ntashidikanya ko bamwe mu badukurikiye abenshi baratwandikira kandi bakatubwira feedback nukuri dukomeje kubashimira abantu bakomeje gukora subscribe like comment dukomeje kubashimira kandi tuzi ko comments zanyu ari z'agaciro kuri twebwe ndetse n'ibiganiro cyane cyane rero twize tudashidikanya ko nabo bafite vision kandi bakomeje kuzikorera rero ikindi kintu twavuga vision buriya kuri vision ni inkomoko ya discipline mu buzima bw'umuntu ni source ya discipline ese wakibaza ngo ese kuki abantu benshi bafite vision bagira limit bagira discipline mu bintu ibyo byose bakora itambere vision iguha destination iguha icyerekezo cyahujya menya uri umwana w'umukobwa ugiye kwaka akazi muri biro iwanyu bafite ibibazo urakenye ufite vision ariko ugiye kwaka akazi umuntu arakubwiye urasinya ibintu byose urangije contract umuyobozi wanyuma ari buza kugusinyira arakubwiye ngo hari offer ndaguha ariko nayo hari ikingombwa uri umwana w'umukobwa birazaca mu zindi yego no kuvuga ngo iyo ufite ikintu njye ikintu nabivugaho ntaragisubiza deja ubanza ibibazo abanyarwanda bahura nabyo no hanze bahura nabyo cyangwa se na bamwe mu bazungu bahura nabyo kuko Scott Anderson si umunyarwanda ariko yatangiye urwo rugero uko aruvuze direct niko ruri kuguha impano kugira ngo againing ikintu kuri wowe kandi gishobora kugeraho ingaruka navuga ngo ziri negative cyangwa zitari nziza njye ikintu navuga nkuko Scott Anderson yabivuze ngo iyo ufite intumbero cyangwa se iyo ufite vision bikorohereza
bikorohereza ya byoroshye ubuzima byoroshye ubuzima bwo gufata imyanzuro abandi bana byoroshye ubuzima muri decision nivuga ngo ndu mukobwa mugero nakanyifuza kuzaba uyu nguyu kandi nako kazazampanza akoresha ubwenge bwanje ntagaze avuga ngaza mpasareri gusa ampe n'ubwenge hoya nuko uve ngiye gukoresha imbaraga zanjye ngiye gukoresha ubwenge bwawe ngiye gukora byose byose ni byanjye ikintu we yankorera gusa no kushyira muri position umukobwa rero ufite intombero avuga aho yabyoroshye no kuvuga ngo hoya y'umukobwa ufite vision wagiye kwa kazi bakamusaba iyindi offer ni imwe gusa afite igisubizo kimwe kandi ntabwo bimusaba kugitana ngo nzabitekerezaho nanyo Scott aratangaje yaragize ati iyo ufite vision ibikurinda stress kurinda stress bikunda gutahana ibyo byo bisubize ngo nzabitekerezaho nzagira iki ugomba kuzatanga yo kuvuga ngo wenda wenda no uhita umubwira ati oya aka amahirwe dufite twize tudashidikanya ko bamwe mu bosses badukurikiye ntago babikora kubera ko nabo bafite vision ntago nabo bafite vision yes nabo bafite vision bafite aho bashaka kugera ushaka kugera kure ntago wakoresha izo techniques kugira ngo uhe umuntu umukozi nanone wibuke umukozi wahaye akazi muri ubwo buryo ntago bagikora akazi ntago bakita kuri uko kazi ntago bagikora akazi aba yitwa madam aba yitwa ahinduka ikindi kandi ukamutrite no gusuzugura abakozi bagenzi be kumva ko atari nk'abandi bakozi ibyo byose so ni muri urwo rugero ni rwo twavuga kuri vision za na discipline irinda stress resetting a destination resetting a destination amerekezo yahujya ukabuzi ngo ah ngiyewe ndajya hanga kandi mugero nakanzaba ndahanga hanzaba nitwuyu nguyu nzaba ngeze kuri ibingibi ikindi kintu rero vision ikurinda ikana kuyobora ku bantu b'umumaro n'ibintu by'ingenzi muri Bible haravuga ngo byose turabyemererwa ariko siko bitugirira umumaro amahitamo mazima yes nimba rero byose tubyemererwa ariko ntibitugirira umumaro ese ibyo bitugirira umumaro ni ibihe ntabwo wabasha kubimenya nta vision ntabwo byakorohera kubimenya kandi nibitakugirira umumaro ntabwo wabasha kubimenya ariko iyo ufite vision umenya ibigukwiriye ukamenya ibyo udakwiriye nawe guha umwanya wawe cyangwa se gutamo igihe cyawe biragufasha cyane ya ikintu cy'ingenzi kinakomeye aho ngaho nuko byonyine ufite vision ikwereka n'inshuti za nyazo vision iguhitiramo inshuti Scott Anderson yaravuze ngo iyo ufite vision ukaba ufite discipline abantu barakwadmiringa kugwadmiringa bisobanuye ngo bose baragukurikiye bakaza kugura discipline yawe nubwo buri abantu yes tubona umuntu ngo ni fame afite fame arakurikirwa afite abafana benshi ariko ntabwo tuba tuzi ko aba yagize vision imuzana ya discipline mu bikorwa akora agera kure uyu munsi turi kujya kureba ibikorwa by'umuntu wawe mbega tuba tugura discipline afite yes urebye abantu bakurikira uyu mugabo n'abantu bamukunda by'umwihariko discipline yiwe yagukurura kubera ko byonyine avuga ibintu biri reality avuga ibintu byo mu buzima busanzwe kandi ikiruta byose ashingiye ku mana cyangwa se ku buzima buri spiritual cyangwa se spiritual life nkuko twabibabwiye mbere Scott Anderson ni umupasiteri ayoboye intama nyinshi kandi ni umumiliyoneri bivuze ngo ni umugisha ukomeye cyane kuri we ikindi kuba yaravuze ngo na setinze vision bimfasha kugera ku cyo nifuza bivuze ngo yarabirwaniriye rero vision ni inzira no rwose we nimba utaragira vision icara uyitekerezeho urebe aho ushaka kugera ukore raporo usaba umitinga ku mana ubyohereze ku mana ubundi wicara usenge utegereje feedback y'imana ubundi iyo vision yawe intsinzi ni imwe izahita ikuzanira ibintu ibyo byose mu buzima ukeneye bya bintu byose wabonaga iriya nshuti ndabona rwose sinzi no uzahita umenya ngo iriya ni inshuti yanjye izakuzanira discipline umenye ngo ngomba kwitwara gutya umuntu arantutse ndasubiza gutya ngiye aha ngaha baransuzwe no impamvu bansuzwe ntabwo bazi ikindi muna vision yaho nekeza utuze ucishe make ube umuntu witonda ube umuntu uyoborwa na vision nyine
na vision aina kandi kano bibiliya yavuze ngo uwicisha bugufi azashyirwa hejuru mu gihe gikwiriye iyo ufite intumbero nkuko bavuze ngo abantu barakwadmiringa iyo abantu bashobora wenda reka tuvuge ngo iyo ubasha kumvikana n'abantu kubera ko hari igihe iyo ufite discipline akenshi ubasha kumvikana n'abantu bigufasha kubona chance utari kuzabona ufite iyo discipline so na namoneraho kubwira abantu badukurikiye ntago navuga ngo niba udafite vision waratinze ntago ukererwa guhari ahubwo Scott Anderson yaravuze ngo uyu munsi nicyo gihe cyo gusettinga vision ejo kandi nanone heri uyu munsi ni gihe cyo kwikorera kugeza igihe uyigezeho mu rwego rwa economy ho tubibutse iyo ufite vision za boundaries bya bintu kwa kujya hirya no hino bitari mu murongo wawe bitari mu cyerekezo urimo birashira ko uba wabonye aho ugomba gushyira amafaranga yawe aho ugomba gushyira ibikorwa byawe byose aho ugomba gushyira effort imbaraga abantu ugomba kwitaho cyane kuko tugomba kwita no ku bantu yes wenda sindi kuvuga ko nitegeko kugira ngo batwajya gufasha ariko hari inshuti zawe z'umwihariko kuko nshobora kuba mfite vision umuntu akamfasha kwegeraho sibyo akamfasha nawe rero ntugujya gufasha abandi abo bose kugira ngo bamenye ubashe no guselectinga guhitamo inshuti nziza amahitamo yose agenwa na vision kugira ngo ugire amahitamo meza kugira ngo ugire guhitamo utazarogreta utazicuza vision intumbero Bosco tugana ku musozo twizera neza ko ufite vision kandi nabo bafite vision uko biri kose kandi hamwe n'Imana nize ntashidikanya ko muzayigeraho tuzayigeraho hanyuma umuntu agaselebrating intsinzi nasoza nanjye mbabwira ngo vision iyo uyifite urayirwanirira ntago wicara ngo utuze kandi iyo vision koko twabonye kwikuyobora ushyiramo imbaraga zose ibyo uhura nabyo mu nzira Che Guevara we yaravuze ngo igihe uzaba uri mu nzira ugahura ni ukabona inzira yawe ntabyo uhura nabyo byinzitize uzamenye ko iyo nzira nta izakugeza uzayivemo Che Guevara wabivuze kandi afite impamvu koko nimba uri muri business ukabona nta bigeze uri guhura nabyo muri iyo business umenya ko iyo business yawe ha ushyiraho akabazo yes mwakoze cyane kubana natwe mwakoze cyane ku bitekerezo musado turabizi neza ko muzabiduha mwakoze cyane ku bantu bagiye gusettinga vision kandi natwe tugiye kuzikurikiza kuzo dufite Imana ibahe umugisha Imana ibarinde